icyigisho kivuga ngo kumenya Imana. Yohana 17 umurongo wa 3 haravuga ngo ubu ni bwo bugingo buhoraho ko bakumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine, bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Kumenya Imana bisobanuye kugira imico nk'iya Yesu no gukora nk'ibyo yakoraga, kuko Yesu yaje hano ku isi kumenyekanisha imico y'Imana. Imico y'Imana yagaragariye mu mibereho ya Yesu hano ku isi. Yohana 14 umurongo wa 9 Yesu ati umbonye aba abonye data. Mu gitabo Rengera ubuzima umuzingo wa 2 page 85 Ellen White ati kumenya Imana na Yesu kandi ukabigaragarisha imico yawe nicyo kintu kiruta ibindi umuntu yakwirata. Nibwo bwenge buruta ubundi kandi nirwo rufunguzo rufungura imiryango y'umurwa wo mu ijuru. Ingingo ya mbere, imico ya Yesu ni iyihe? Niba koko dushaka kumenya uko Imana iri n'icyo idutekerezaho, dukwiriye kwiga iby'ubuzima bwa Yesu. Yesu yafashe kamere yacu ngo amenye ibyo dukeneye. Yesu yaje ku isi kutumenyesha imico y'Imana. Yesu yaje kutwereka ko bishoboka kuba mu isi yahindanijwe n'icyaha kandi umuntu akabasha kuba umuziranenge. Yesu yabwirije inkuru nziza y'agakiza ku bakene. Yesu yakijije abafite imitima imenetse kandi ahumura impumyi. Yesu yagaburiye abashonje kandi asangira n'abamwakiriye iwabo. Yesu yababariye ibyaha atanga n'ibyiringiro by'ahazaza. Yesu yakijije abarwayi. Yesu yazuye abapfuye. Yesu yagaragarizaga urukundo insuzugurwa n'abahabwaga agaciro gake muri sosiyete nk'abana, abagore, abanyamahanga, ababembe n'abasoresha. Yesu yabayeho bwa buzima bwigomwa bushyira abandi imbere. Yesu icyamushishikazaga ni ukugirira abandi impuhwe n'imbabazi kurenza kwita ku bibazo bye nk'ibyo kubona ibyo kurya cyangwa aho kuba. Uwifuzwa ibihe byose page 164 haravuga ngo imico ye urukundo yagaragarizaga mu ndoro no mu mvugo byamureherezagaho abantu bose babaga batarinangiriye imitima. Mu gitabo cyarengera ubuzima umuzingo wa 1 page 19 hati mu gitondo cya kare ibihe byinshi Yesu yabaga ari ahantu hiherereye yiga ibyanditswe byera cyangwa asenga. Mu gihe igitondo cyabaga gitangaje wamubwirwaga no kuririmba amina. Yesu yogeje ibirenge bya Yuda Iskariyota nubwo yari azi ko yari yamugambaniye. Yesu yasangiye na Yuda Iskariyota kuko yashakaga kumukiza. Yesu yababariye abamuciriye amacandwe mu maso. Yesu yababariye abamukwenaga bavuga bati kuki atikiza niba yarakirije abandi.
Yesu ntiyabikiye inzika abamwambitse ikamba ry'amahwa. Yesu ku musaraba yagaragaje ko yitaye kuri nyina kurenza gutekereza ku bubabare bwe. Uwateye Yesu icumu mu rubavu n'abamushinyaguriye yabasabye imbabazi ati, Mana, ubababarire kuko batazi icyo bakora. Kamere ya Yesu ikubiye muri iri somo riboneka muri Matayo igice cya 11 umurongo 29 aho agira ati ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima. Imirimo ya Yesu ikubiye muri iri somo ryo muri Matayo 20 umurongo 28 hagira hati umwana w'umuntu ntiyaje gukorerwa ahubwo yaje gukorera abandi. Ellen White hari icyo avuga mu bifuzwa ibihe byose page 222. Yesu aravuga ati munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Tugomba kwinjira mu ishuri rya Kristo kugira ngo tumwigireho ubugwaneza no kwiyoroshya. Mu mutima wa Kristo wari uganjemo guhuza n'Imana mu buryo bwuzuye, habagamo amahoro nyakuri. Ntabwo yashimishwaga no gukomerwa amashyi cyangwa ngo ababazwe n'uko abantu bamwamaganye cyangwa bamuhemukiye. Kwikunda nibyo bizana inkeke. Nitubyarwa n'ijuru tuzagira amatwara nk'ayo Yesu yari afite, ariyo ya matwara yamuteye kwicisha bugufi kugira ngo adukize. Ubwo nibwo tuzaba tutagishaka umwanya usumbuye abandi. Ingingo ya kabiri, imitego ibiri mito ya Satani ituma tutagira imico nk'iya Yesu. Umutego wa mbere, inzangano. Umubano wacu n'Imana ugaragarira mu mubano dufitanye na bagenzi bacu. Satani azi neza ko urukundo rwunga abantu bakagirana ubumwe kandi bakabasha gukora mu by'umwuka, niyo mpamvu abazanamo amacakubiri bakangana. Ariko nanone umuntu ashobora kuba atakwanga ariko ntaragukunde. Undi mutego, amafaranga. Amafaranga agira ububasha bwo kuroga ibitekerezo. Amafaranga azana amacakubiri mu bantu, ateza intambara. Amafaranga atandukanya inshuti, asenya umubano hagati y'umugabo n'umugore, hagati y'abavandimwe, atuma abantu bajya mu busambanyi, bajya kunywa inzoga, bagira ubwibone, atuma abantu bagira uburiganya mu kazi cyangwa mu bucuruzi, buri wese aba yifuza gusumba mugenzi we. Ellen White mu gitabo Uwifuzwa Ibihe Byose page 207 ati benshi bagira ishyaka ryo gukora imirimo y'itorero mu gihe hari batandukanya na bagenzi babo, bakagombye gukuraho izo nsika bakiyunga. Igihe cyose bazaba batarabikora, ntabwo Imana ishobora kwemera imirimo bayikorera. None aba bantu ko ari benshi. Ingingo ya gatatu, kamere yacu ni iyihe? Ihame ryo kwikunda mu gifaransa bita egoisme twese turihuriyeho, kuko twese tureba ibidufitiye inyungu kurusha uko twakwita ku bandi bantu. Iri hame rituganisha ku kwirundaho imitungo, rigatuma turwana intambara yo gusumba abandi. Ntitubaha agaciro, ntitubaboneho ibyiza, kandi tukaba twamerera nabi umuntu wese ushaka kubangamira izo nyungu. Ibyo byose bituganisha ku buriganya, gukoresha imbaraga, kugambanirana, kurwana, gusebanya n'ibindi. Iri hame ryo kwikunda niryo ryateye Lusiferi kwifuza umwanya w'umwana w'Imana. Iri hame rituma twumva ko
ari twe dukwiriye kumera neza gusa. Ibyo byose rero biganisha ku rupfu. Ubukristo ni ugukira iyi kamere. Itorero ni ishuri twitorezamo imico y'ijuru. Kamere muntu iyo ihuye n'ifaranga imuhindura indashima, impumyi, umunyamururumba n'igipfamutima. Umuntu yumva yahabwa ariko ntatange. Umuntu yumva yahumurizwa nyamara we ntiyahumuriza abandi. Umuntu yumva yakundwa nyamara we ntakunda abandi. Umuntu yumva bamutegera amatwi ariko we ntiyategera abandi amatwi. Umuntu yumva bamukorera ariko ntiyakorera abandi. Umuntu yumva yahabwa amahoro ariko we ntatanga amahoro. Umuntu yumva akwiye guhabwa imbabazi ariko we ntazitange. Umuntu arashaka ko bamwubaha ariko we ntiyubaha abandi. Uyu muntu uwakubwira ngo umukire urubanza, wamuha imbwa zikamurya, wamumanika, nyamara nawe niko wimereye. Ellen White mu kindi gitabo cyitwa Ibihamya by'Itorero, Témoignage pour l'Église, umuzingo wa mbere, page 231, aravuga ngo icyaha kititabwaho gitanya umuntu n'Imana kandi giteje ingorane mu iyobokamana, kikaba n'icyorezo ni ukwikunda. Ellen White avuga andi magambo mu gitabo Uwifuzwa Ibihe Byose, page 338. Yesu yakomeje avuga ati, ariko kwicara iburyo bwanjye n'ibumoso sijya ubigaba keretse abo Data yabiteguriye. Mu bwami bw'Imana ntawe uhabwa umwanya binyuze mu gutonesha. Ntubonwa nk'igihembo umuntu yakoreye cyangwa ngo upfe gutangwa nta gishingiweho, ahubwo n'ingaruka nziza y'imico. Ikamba no kwicara ku ntebe y'ubwami ni ibimenyetso byerekana urugero rwagezweho, ni ibihamya biranga banesheje inarijye binyuze muri Yesu Kristo umwami wacu. Ingingo ya kane. Ubukristo nyakuri bugaragazwa no kugira imico isa n'iya Kristo. Hari agatekerezo k'umukobwa wacuruzaga imbuto za pome hafi y'ikibuga cy'indege. Abantu batanu bihutiraga indege babyigana, baje kumena pome za wa mukobwa, zimwe zisandara mu muhanda, imodoka zitangira kuzikandagira. Ba bantu barigendera kandi bose barabakristo. Wa mukobwa atangira kuzirukaho n'agahinda kenshi. Umugabo umwe yageze imbere gato byangamunda, yabwiye umugore we ati, mugende ndatega indege ikurikiyeho, itike nemeye kuyihomba. Yasubiye inyuma ajya gufasha wa mukobwa gutoragura za pome zamenetse mu muhanda n'izindi mbuto. Kuko umukire yari amaze kugera mu muhanda, bamubona ari umusirimu wambaye neza, ahagaze mu muhanda atangiye gutoragura, imodoka zarahagaze zose. Ariko mbere wa mukobwa agiye gutoragura, imodoka zarazikandagiye. Barangije gutoragura, wa mugabo aha wa mukobwa amadorari 40. Umukobwa yamurebye mu maso n'amarira y'ibyishimo, aramubaza ngo mbese ni wowe Yesu numvise bavuga? Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 4:8, udakunda ntabwo azi Imana kuko Imana ari urukundo. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3:16 haravuga ngo, iki nicyo kitumenyesha urukundo icyo ari cyo, nuko Kristo atanze ubugingo bwe ku bwacu, natwe ikidukwiriye nuko twatanga ubugingo bwacu ku bwa bene Data. Ihame ryo kwitanga ryatangijwe n'Imana ubwayo, itanga nta kiguzi icyo ari cyo cyose yatanze Yesu. Imana yandikishije iri hame mu byaremwe ubwabyo, buri kintu cyose kiriho gifitiye ikindi akamaro.
umuntu nawe agomba kuba afitiye abandi akamaro. Tugomba gukunda abantu bose n'abatarabo gukundwa. Igihamya gikomeye kigaragaza ubukristo nyakuri ni ugukunda abanzi bacu. Mbese abakristo bafite imico ya Yesu bangana iki? Tekereza neza, ni benshi cyangwa ni bake? Ni bangahe basenga nyamara batagira impuhwe na gato? Ni bangahe basenga utabasha kumva ijambo ryiza ribava mu kanwa nibura umunsi umwe? Ni bangahe basengana umujinya n'inzangano? Ni bangahe basenga bakaba banyamwigendaho niyo waba wenda gupfa akaba ataguha akantu ke? Ni abakristo bangana iki bafite imitima mibi? Reka tugereranye kamere yacu n'iya Yesu, buri wese yishyire ku munzani arebe neza ko imico ye yabihuye n'iya Yesu. Kamere ya Yesu: mu gitondo cya kare Yesu yabaga ari ahantu hiherereye, yiga ibyanditswe byera kandi asenga. Iburyo, kamere yacu: twebwe turi abanebwe n'abaswa mu bumenyi bw'Imana, tukaba abanyamwete n'abahanga mu by'isi, umugabane munini. Kamere ya Yesu: Yesu yagaragarizaga urukundo insuzugurwa. Kamere yacu: twebwe twubaha abakomeye, tukagirana ubucuti, tugasuzugura aboroheje. Kamere ya Yesu: icyamushishikazaga ni ukugirira abandi impuhwe n'imbabazi kurenza kwita ku bibazo bye. Kamere yacu: twebwe twiyitaho n'abacu, dukorera inda n'ibibereye amaso. Kamere ya Yesu: yababariye abanzi be n'abamwicishije urupfu rw'agashinyaguro. Kamere yacu: twebwe twitura bagenzi bacu nabi no kubikira inzika abaduhemukira. Kamere ya Yesu: ntabwo yababazwaga n'uko bamusuzuguye. Kamere yacu: twebwe dushaka icyubahiro no kubaka izina, tugirana ibibazo bikomeye n'abadusuzugura. Kamere ya Yesu: yabwirizaga inkuru nziza y'agakiza. Kamere yacu: dutinya kubwiriza abo dukorana cyangwa urugo kurundi, kuko nta gihe tuba dufite cyo kwita ku bandi, igihe cyacu nicyo gukorera isi. Hari nubwo nta butumwa twaba dufite kuko nta Yesu utubamo. Ingingo ya gatanu: ni buryo ki Imana yateganije bwo kutuvura kamere yo kwikunda? Ellen White mu gitabo Ibihamya by'itorero, Témoignage pour l'Église, umuzingo wa mbere page 635 na 636, yaragize ati: Imana ibishatse yavuga ijambo rimwe buri mukene wese akaba umukire. Mukanya nk'ako guhumbya, Imana ishobora gukiza abarwayi bose. Imana ibishatse yahagarika abavugabutumwa bose, igakoresha abamarayika cyangwa kuvugira mu ijuru n'ijwi ryayo rikomeye. Ariko Imana ntikoresha muri ubwo buryo bwose. Yarizi ko umuntu agomba kugira ikintu akora kugira ngo ubuzima bumubere umugisha. Ifeza n'izahabu nibyo Uwiteka ibishatse byagwa nk'imvura. Imana yagize umuntu igisonga, imuha ubutunzi atari uko ahunika, ahubwo afasha abandi. Imana yagize umuntu umuyoboro wo gukwirakwiza imigisha yayo ku isi. Imana yashyizeho gahunda yo gutanga kugira ngo umuntu agire umuco wayo,
abe umunyabuntu ye kwikunda kugira ngo umunsi umwe azabashe kubona igihembo cy'iteka ryose. Amina. Mbese urashaka gusa na Yesu? Amasomo atanu akurikira uyagire amahame ugenderaho. Isomo rya mbere, Abafilipi igice cya kabiri umurongo wa gatatu n'uwa kane. Haravuga ngo mwicishe bugufi mu mitima, umuntu wese yibwire ko mugenzi we amuruta. Umuntu wese muri mwe areke kwizirikana ubwe gusa, ahubwo azirikane n'abandi. Isomo rya kabiri, Matayo karindwi umurongo cumi na kabiri. Ibyo mwifuza ko abandi babagirira byose, namwe aba ari byo mubagirira. Isomo rya gatatu, Mariko igice cumi na kimwe umurongo makumyabiri na gatanu, Yesu ati, n'igihe muhagaze musenga, mujye mubabarira uwo mwaba mufitanye icyo mupfa, kugira ngo namwe So uri mu ijuru ababarire ibyo mumucumuraho. Isomo rya kane, Abakolosayi kane umurongo wa gatandatu, muhorane imvugo y'ineza. Isomo rya gatanu, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya gatanu umurongo cumi na karindwi, musenge ubudasiba. Ellen White hari icyo yongeraho mu gitabo cye cy'ibyakozwe n'intumwa, page 335. Mu bwami bw'Imana umwanya ntuboneka binyuze mu gutonesha, ntukorerwa cyangwa ngo umuntu apfe kuwuhabwa. Ni ingaruka y'imico y'umuntu. Guhabwa ikamba n'ubwami bw'Imana ni ingororano z'urugero umuntu yagezeho, ni ingororano zo kuba yaratsinze kamere abiheshejwe n'ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo. Twibutse aya masomo kandi tuyagire ayacu. Isomo rya mbere, twicishe bugufi. Abafilipi kabiri gatatu kane. Isomo rya kabiri, ibyo twifuza ko batugirira tubigirira abandi, Matayo karindwi cumi na kabiri. Isomo rya gatatu, tubabarire umuntu wese dufite icyo dupfa, Mariko cumi na rimwe umurongo makumyabiri na gatanu. Isomo rya kane, duhorane imvugo y'ineza, Abakolosayi kane gatandatu. Isomo rya gatanu, dusenge ubudasiba, urwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya gatanu umurongo cumi na karindwi. Ibyahishuwe igice cya makumyabiri na kimwe umurongo wa karindwi, haravuga ngo unesha azaragwa byose, nanjye nzaba Imana ye, nawe abe umwana wanjye. Ndakwifuriza kuba umuneshi, wowe unkurikiye. Imana iguhe umugisha. Imana idufashe kugira ngo dusobanukirwe n'ubushake bwayo kandi tubugenderemo, tuzagere ku bugingo buhoraho. Amina.